hari batwakira hari n'ikigo cya polisi hano muri Gatare ubwo umuteka udeko umuntu wese uwangagenda yikandagira imasa 12 nta ugenda tuje n'abaturage batuye mu mudugudu wa Gatare umurenge wa Masaka akagari ka Rusheshe mu karere ka Kicukiro bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'umutekano mu cyugaragara muri uyu mudugudu ngo kuko kugera saa 12 utaragera mu rugo ngo utegwa n'ibisambo cyangwa se ugahura n'abagizi bana bibitwaje intwaro gakondo bakaba baguhohotera nk'uko aba baturage babitangaza kwa Rusheshe ariko cyane cyane mu mudugudu wa Gatare urimo ihohoterwa riteye ubwoba iyo ubona ibintu biba rimwe bikaba kabiri bikaba gatatu ariko ukabona nta kiri kugabanuka ni ibintu biteye impungenge cyane kubw'ibyo iyo umuntu asohotse mu rugo urabona twese tubeshejweho no guhaha akavuga ati ngiye ku isantire runaka guhaha ariko agenda avuga ati sindi bugaruke ariko umutekano wabo ni muke cyane batega abantu n'umushoro bakabambura bakabakubita bakabica bararabiba ku buryo natwe iwacu turaduhanga duhagaze duhangayitse bakomeza bavuga ko bitewe n'uko muri uyu mudugudu hakomeza kugenda hagaragaramo impfu za hato na hato zidasobanutse bityo ngo bakwegerezwa inzego z'umutekano zifite imbaraga ngo dore ko n'abanyirondo nabo iyo babonye aba bagizi ba nabi bakuramo akabo karenge bakiruka umuntu yakoze n'ikintu kitwa ubusambo yamara gukora ikintu kandi ubwo busambo nibwo buri guturuka aho ubu bugome bwo kuvutsanya ubuzima kuko uri kuramu kufasha umuntu ku kintu runaka yakoze yagera mu buyobozi ejo yagaruka ati ndaje tubonana rero ko hari gihura n'ikibazo nk'uwo muntu waramutse umufashe gutyo bamujyana bamugarura ejo akaguhigira hasi no hejuru akaba ari wakuvutsa ubuzima rwose mwadukorera ubuvugizi tukaba twabona abantu baza kuba baturinda nk'ikigo kikaza inaha turahangayitse cyane n'iyo umuntu ariye nta ryamara arahagaze nuko ari police n'inyara gutabara n'abasirikare biba byiza hari batwakira hari n'ikigo cya police hano muri Gatare ubwo umuteka udeko umuntu wese uwangagenda yikandagira imasa 12 nta ugenda tuje ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rusheshe ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo uko bakizi gusa ngo ikibazo cy'umutekano muke gihari ngo kidakabije cyane ikindi kandi ngo bakomeza kugenda bafatanya n'inzego z'umutekano zo muri aka gace bagakomeza kubungabunga umutekano ntabwo twavuga kudahari bikanashobora kuba kese y'urugomo ubujura bisanzwe ariko bitavuze ko umutekano ntawo hari kuko umutekano cya mbere umuturage aba ari kwisonga ku mutekano dufatanyije n'inzego z'umutekano ngo iyo batanze amakuru wenda ikibazo kibi iyo habaye guhishira abantu nk'abo ngabo bagize banayo babajura kandi babazi ariko iyo habaye gutanga amakuru tugerageza gufatanya n'inzego yaba ari abaturage bacururiza muri aka gace bavuga ko kuba bataha saa 12 bikomeza kugenda bibatera igihombo ikindi kandi ngo rimwe na rimwe bakanabakomeretsa aho bahera basaba ko inzego z'umutekano zamanuka zikagenzura iby'iki kibazo ariho bavuga ko muri aka gace batacungiye umutekano n'ubundi hakomeza kugenda hagaragara bamwe mu baturage bagomeza kugenda basiga ubuzima Ngendi Jahami Iradukunda ini BTN TV mu mujyi wa Kigali twebwe sahize ntago tuzi imbogamizi zahabaye turarindiye ngo turebe wenda nimba uzubakwa cyangwa nimba utazubakwa ni umuhanda w'ibirometero bisaga 63 hakaba hari hashize imyaka igera ku 10 imirimo yo gukora uyu muhanda basekirambo yaradindiye burundu maze bituma abawukoreshaga basigara mu bwigunge bukomeye nk'uko abaturage batahwemye kubigarukaho mu nkuru zitandukanye twagiye tubagezaho bora bagashyiramo mashini zigatengagura zigasiga bitaka bikirimo cyangwa ibitengu byuzuyemo bakagenda amasuri yaza akabitwara hajemo kampani ya NPD barahutangira n'amazu menshi barayasenya ariko twebwe sahize ntago tuzi imbogamizi zahabaye turarindiye ngo turebe wenda nimba uzubakwa cyangwa nimba utazubakwa imyaka ntirenze 10 nyuma bari gukora bageze aho barahagaze ntibagaruka dutegereza turaheba turicara turatuza nyuma y'iyo myaka yose uyu muhanda basekirambo waradindiye kuri ubu imirimo yo kuwukora yarasubukuwe ikabirimbanyije
Abaturage bawukoresha bakaba bavuga ko bagiye kuva mu bwigunge bari bamaze mu gihe gitari gito kuko ngo uyu muhanda ugiye kongera kubafasha kubijyanye no guhahirana ndetse no kugenderera nabi sanaho byari byarahagaze. Kubera ko nkora mu ntangiriro iteguye kugura akamoto nkazarangiza n'akamoto kari gukoramo. Kuko imodoka zizaba nyinshi ziziyongera mu muhanda. Noneho nazazi nizakinyaga umuhanda kuza kuduhahira zizabona umuhanda zize. Kene mbuye umuhanda nkumazemo amasaha abira tatu. Kaburimbo nimara kugeramo zaba ari nk'iminota 45. Ubuyobozi bw'akarere ka Burera buravuga ko aho imirimo yo gukora uyu muhanda igeze bitanga icyizere kitazongera guhagarara kandi bukizeza abakoresha uyu muhanda ko iki gikorwa kigiye kwihutishwa kugira ngo bizamure iterambere ry'abaturage. Uyu ni Bwana Nshimiyimana Jean Baptiste umuyobozi wungirije w'akarere ka Burera ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Nta mpungenge dufite ko badashoboye barashoboye. Kumva nta mpungenge zihari kuko tubona imirimo ibikorwa bizakorwa kandi imirimo igenda neza kaburimbo iboneke. Uriya muhanda ufite byinshi uvuze mu karere kacu ka Burera bityo uriya muhanda uzazamura ishishikaro ubukerarugendo. Ikindi uriya muhanda uzafasha cyane mu gutanga umusaruro n'iyo akarere kacu ka Burera kana akarere kera cyane kandi duhana n'imvura uburyo hera umusaruro w'ibirayi, umusaruro w'ibigori, ibishyimbo, ingano n'ibindi bizafasha rero ko ubucuruzi no gukora umusaruro w'abaturage. Mu by'uyu muhanda basekirambo witezweho harimo kuvana abaturage mu bwigunge, uborohereza ku bijyanye n'ingendo cyane cyane baza kwivuriza ku bitaro bya Butaro byo muri aka karere ka Burera kuko ngo abaturage bagurwaga no kuhagera. Ikindi kandi uyu muhanda ukaba uzafasha abagana kaminuza y'ubuzima ya Butaro izwi nka Group Health Equity ndetse ukazorohereza na ba mukerarugendo baza gusura igishanga cy'urugezi nacyo giherereye muri aka karere ka Burera. Gaston Irembere, BTN TV. Aba Maria zirapa maze koko zirashira twari twishimiye kwinywera iki. Aba ni bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka mu kagari ka Rwamaho mu murenge wa Baseho mu karere ka Rurindo mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Bavuga ko borojwe inka n'ubuyobozi ngo zijye zibakamirwa ndetse no kwiteza imbere ngo ariko siko byagenze kuko zagiye zipfa urusorongo ngo bitewe no kutamenya korora nk'uko babivuga. Impamvu nahombye nuko yahisipfa. Iyo ntaza kuba narahombye ipfuye ubu ngumba wenda narateye imbere. Yewe mbonye n'ukuntu kubera ko iyanjye yapfuye banshumbushijeho wenda n'iyindi nayiragiye. Diheraho barayimpaye bampara akana gatoya cyane ariko ndakarera karakura ndinda ubwo karakanyana karakura kageza igihe kima ndazitura. Noneho kwa kuzitura kw'inka nzituye iyanjye sigaranye irananira. Ntabwo nzi uburyo byagenze igenda iyonga kugeza ubwo inka yageze mu gihe igiye guhirima nyisimbuza iyindi. Nyishimbuje iyindi ya yindi nayo nzanye nyishize ahangaha. None iyo ibakura kubi yanga bwa bwatsi bw'ugwiri yanga amazi byose irabyanga iragenda irasukuma. Ubwo nyuma yaho igera igihe yo guhaka itangira kurwara indwara yo kujya yikubita hasi. Ntabwo nari nzi impamvu irwaye. Kuzana veterineri araza arayisuzuma ayitera urushinge yayihaye n'ikinini cya vitamine inzoka. Nyuma yaho bigomeza kugenda yikubitagura hasi igeze igihe ibirapfuye. Ntabwo tuzi ikintu cyayishe ko baravuze ngo ni uburwayi. Bakomeza basaba abayobozi ko bwakongera kubacanira igicaniro bakongera korozwa inka kuko ubu basobanukiwe uko bakorora amatungo mu nzego zose. Ntabwo dufite ubujiji. Ntabwo twari tuzi n'inka uburyo umuntu yayifata ariko ubu ngubu nubwo byatambutse ibyo ngibyo bikagenda kutuyibonye tumaze kumva n'ibyo bagenda bigisha nubwo inka bayifata cyangwa se nubwo itungo rindi risanzwe umuntu yabifata. Kuri iki kivuzo cyabo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwamaho avuga ko nk'ubuyobozi batatirana aba baturage bityo ko bakomeza kubagezaho izindi gahunda z'iterambere zigenerwa abaturage muri rusange. Iyo tuvuze gahunda ya girimire wa buri munyarwanda wese utuye igihugu ndetse agafashwa no kuyitaho ngo niba ari ubumenyi buke cyangwa ko bitarahawe agaciro nabo ko ntacyo tutagiye tubafasha. Indi gahunda cyo twakoze ni ukubahugura ariko tugahita no ku bintu by'ibintu by'amativeti bivuga ngo n'ubundi umunsi ku munsi gahunda ntabwo ibasiga inyuma. Ni ukuvuga ngo twagerageje no kureba uburyo twabafasha muri aya ino gahunda ya leta ijyanye na VUP financial service aho bahabwa inguzanyo 100%
kwiteza imbere, bamwe bagiye bajya mu bucuruzi bw'amashaza, abandi bajya mu bworozi bw'ingurube. Bamya yuko uko imyumvire igenda ihinduka, ubundi icya mbere yari mindset, ari imyumvire ntabwo ari n'ukuva ngo n'ubumenyi bukeya, kuko iyo bahawe ayo matungo barakurikiranwa. Ariko si ngombwa ngo babe batunga inka, iyo bibaye na ngombwa amatungo magufi barayagurirwa ku bufatanye n'abafatanyabikorwa. Kuri gahunda yo guhindura imibereho myiza y'abasigajwe inyuma n'amateka, umuyobozi akomeza avuga ko gahunda ya Leta ikomatanyije kubateza imbere no kubahugura ari bimwe mu bikuraho akato kuri bo nk'uko byakunze kugaragara hambere. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Rulindo, mu Majyaruguru y'u Rwanda.